Jack, imikino ibiri mufite inota rimwe nabwo na bagenzi bawe. Iyo murebye inota rimwe mufite, mubona mwarahaye byose Abanyarwanda mwari mufite, cyangwa mubona hari ahakiri imbaraga nkeya muri groupe yanyu? Ya, urakoze. Icyo navuga, ntabwo navuga ko twahaye Abanyarwanda ibyo badusabaga byose, kuko urebye match ebyiri ni amanota 6, dufite rimwe cy'ayo manota. Ariko icyo navuga ni uko haracyari izindi match, kuko ntabwo ari match imwe kuvamo. Tumaze gukina match ebyiri, turacyafite izindi match zo gukina. Dushobora kwitwara neza, n'abaturi imbere ntibitware neza, twaba twagira chance yo kuba twajya ku myanya iri imbere. Navuga yuko kugeza ubu ntabwo turatanga ibyo tugomba gutanga nk'abakinnyi, ariko icyizere ndagifite. Njye ntabwo nemeranya nawe ko kuri attaque hari umusaruro muke, kuko urebye muri match ziheruka, nkeka ko match ya Central Africa, sorry, match ya Mali ariyo tutatsinzemo igitego, ariko izindi match zose ziheruka ntabwo yigeze irangira nta gitego kigiyemo. Urumva, njye ntabwo nakwemeranya nawe ko ubusatirizi butari gukora, kuko urebye match ziheruka, nahera kuri uyu munsi, twabashije kubona izamu. Match ya gishuti twakinye na Central Africa ebyiri, twabashije gutsinda ibitego. Navuga wenda izibanziza zari muri CHAN, naho twabashije gutsinda, nubwo CHAN hari harimo abakinnyi batandukanye n'abo twari dufite uyu munsi. Njye ku bwanjye navuga yuko ubusatirizi ntabwo navuga ko dukora nabi, ko ni match imwe itambutse nta zamu tubonye. Ya, icyizere kirahari, kubera ko wenda nahera yuko ngiye ku bwanjye navuga icyatumye tutitwara neza kuri match ya Mali. Tubyemeye, tuvuye mu bihe bigoye twese tuzi bya corona. Ikipe y'igihugu nk'iyi nkuru, navuga duheruka guhura mu buryo butari vuba, wenda nubwo twakinye na Cameroon, dukina na Mozambique, ariko ibi bihe turimo ni ibihe bigoranye. Urumva, adaptation yo twari tumaze kugira isa nkaho igabanuka. Navuga yuko aricyo kintu gisa nkaho kiri kujya kidukoraho, ko urebye match twakinye mbere yaho, mbere ko hazaho ikibazo cya corona, urebye match za Cote d'Ivoire, ukareba match za Guinea, Central Africa dukina nazo, performance yari nziza, ubona ko tumaze guhuza umukino. Ariko uko kugabanuka k'umukino ngiye mvuga yuko nicyo gihe navuga giciyemo. Ariko icyizere mfite ni uko ubu abantu bose batangiye gukina, ibintu byo kongera guhagarika imikino nkeka ko bitazongera kuba, bitewe n'icyizere gihari, uburyo corona iri kugenda igabanuka, naho ngaho icyizere iri kugikura. Yeah. Jacques, ndakubaza nanjye ikibazo nk'icyo wabajije umutoza kuri kapiteni wayo. Havugwa byinshi, ariko se nk'abakinnyi, nk'abayobozi abakinnyi, Haruna ni umukinnyi wafashe iki? Haruna ni umukinnyi mu gikeneye? Njye ku bwanjye, nk'umukinnyi, navuga ko Haruna ni umukinnyi dukeneye, nabwo bitari kuvuga ati ni mu munsi cyangwa ejo, turacyamukeneye kubera ko afite experience. Hari aho burya izi match international ushobora kubona umukinnyi afite iyo qualité yo gukina, afite ubwo buhanga, ariko ashobora kujya mu kibuga akagira ubwoba. Wowe uri hanze ntushobora kubibona, ariko njye ndi mu kibuga nshobora kubibona. Ariko Haruna ni wa mukinnyi udashobora kugira ubwoba mu kibuga uko byagenda kose, kandi we imipira ahanayisabira. Ni uko abantu wenda njye ubwanjye uko mbibona, abantu bashobora kuba badasobanukiwe uburyo Haruna asabira umupira. Asabira umupira ahantu hagoye, ariko wa mupira nawe ufata ashobora gutanga umupira ushobora kuvamo igitego, mu gihe abenshi batinya gusabira umupira ahantu awusabira. Muzabikurikire cyane. Niyo mpamvu rero ngiye mvuga ko Haruna ni umukinnyi tugikeneye. Akenshi match zanagoranye, uzarebe Haruna niwe usa nkaho agaruka agahita dushyira mu mukino. Njye ku bwanjye niko mbibona. Ni umukinnyi tugikeneye. Nkanjye nk'umukinnyi mugenzi we, numva ko tumukeneye kandi igihe kirekire, kuko afite iyo experience, aradupushinga. Nubwo abakinnyi benshi ubona ashobora kujya mu kibuga agakina, ariko hari icyo aba ataragira mu mutwe, ashobora kugera mu kibuga akagira ubwoba, ariko Haruna akagerageza gukangura buri mukinnyi, tugomba gupushinga. No kuri match ya Mali ejo bundi yinjiyemo atubwira tugomba gupushinga, no umukino urahinduka. Urumva, umukinnyi nk'uwo nguwo rero ni umukinnyi uba ukeneye muri ekipe. Njyewe niko nabivuga ku bwanjye, numva ko ari umukinnyi tugikeneye no mu match ari imbere. Ya none. Urakoze, Jacques. Yeah, Merci murakoze. beaucoup.